Inzovu ku igare ryanjye. N'ubundi wari wiyemera rwose, wese ushaka kugutwara akawugira. Aho njye naguha kure bacu nazi. Wa mukobwa, rero mu rugo mfite abahungu batatu beza b'inkorokoro. Niba bameze nkawe, bagumane. Ariko sha. Ese wowe kundeba? Ndakureba, ureba. Wande basubiriza, haragira umukiriya n'umwe wanjye uri bukore, urambona. Sha, reka ibyo tubireke. Urabizi neza ko akazi kandi twakoraga, kandi tukaza gushakira mu bunyonzi, turabagabana. Tubagabana, tubagabana, tubagabana iki? Gihe k'umwana wanjye ataburara nkuntu kugira ngo wowe tugabane abakiriya, ntabwo ibyo ngibyo uri uwinzana ho. None ubwo urumva abanjye aribo baraburara, nkaguharira abakiriya bose ukabatwara? Ibyo byo ntibishoboka. Ibyo ngibyo abawe kuburara bihoraho nka misa ya mbere, ibyo ntabwo bindeba. N'uyu munsi barawihanganira, ariko njyewe ntabwo ushobora abana banjye kuburara na rimwe ngo ni ukubera wowe. Ko baburaraga kera tutaraza mu kazi k'ubunyonzi, kuva aho twatangiriye ubunyonzi njye najemo, sinya yuko batazongera kuburara, ibyo byo ntibinashoboka. Uyu munsi rero bifate nkaho utaraba umunyonzi, kuko njye nta mukiriya n'umwe wantwara. Igihe maze ntwara abakiriya, uno munsi wumva aribwo bari burare? Ubundi nibaza n'abakiriya b'iyi minsi ukuntu bameze, baba bifite ubuhe burwayi? Uba twawe urabizi neza ari muri koma. Ubundi baba bagutega bashaka iki? Yaje kuntega n'ubundi ari muri ko, nuko Imana yari yamukanguye, imutiza akuka gakeya kugira ngo agere aho agiye, nk'ubundi yari asanzwe aba muri koma. Urimo satani. Sawa nyine, hari uzatwara umuture hasi mugwane, nawe uhite ujya muri koma. I don't want peace. I want problems always. Mwiriwe, ugiye hewe? Nkujyane rati. Ngiye kugura cya Heineken. Ariko reka nkubwire, wowe niyo waba uri umukiriya wavamo inyatsi. Rata, ugiye hehe? Njye hano hepfo ku Turajya kubaza aho bagutumye, uzi tuza tukujyane. Akusa mukobwa, uri umunyonzi cyangwa uri umucamanza? Ariko sister, hari n'akandi kantu k'ingenzi nari nibagiye kukubwira. Umukiriya urajya uza ahantu, murajya muvugana igiciro, nurangiza mbari ngiye mutwara. Ariko amafaranga bayampe. Shahoya, ntubizi se ko batwishyura bageze aho tugiye? Reka nkubwizwe rero sister, igihe bari hano noneho bitwariye, nta gihombo kirimo. Uri hano wowe inyatsi yigendera. Kasha, nanjye ntabwo natwara aba bantu bagiye kugura Heineken. Hanyuma se ubwo mwaje kumara iki hano? Ntabwo bikureba. Aba ngaba icyo batakubwiye ni uko bari mu kazi ko gucukura toilette, kuko aba si abanyonzi. Uraha iki tubonanye se? Ihute. Uyu muntu wagiye kwa muganga, narwaye kanseri y'inkondo y'umuntu. Hano dutwara abantu, kandi wowe bisa nkaho utariwe. Genda rero. Ntabwo mudutwara? Ntabwo tubatwara, mugenzi. Kandi ngira uwo mwana. Ibyo birakureba. Nawe ntabwo ntwara rata. Ntabwo ntagutwara, usibye no kugutwara nta nubwo nzigera mbirota gutwara umuntu umeze nkawe. Kandi ngira uwo mwana. Nakubwiye ngo ibyo birakureba. Twigendere. Ariko tugomba abakiriya b'uyu munsi, mpombye amafaranga bari muhura yampa. Ndayaguha, wabashyize ku igare nyuma, nanga ko batwara se. Kandi bisa nkaho soso umwaka uri naravukanye nagize Imana mbona urakize, ariko uri kuntera we ndabona nzawusaza. Ariko riza, kuva njye naparika hano nabonaga abakiriya, nta n'umukiriya wigeze utugenda, ariko kuva aho waje kumparika iruhande bose baraza bakagenda. Bishatse kuvuga ngo ni weho ubitera. Niba nabiteye ndamaze pfa kuba bariya bagiye kuza bose ari abantu, urongera kuzamura ijambo nari murambona. Karibu, karibu bakiriya beza. Karingane n'umukiriya ukajya hasi yunzana hano ngo abakobwa ngo gikuntwara, ubona ingegera n'umukobwa hano hano hanjyewe. Nigeze mubwira ko bagiye kugutwara, ko ducana tugenda, ukambwira ngo ahantu uri kujya ntabwo uri bugere vuba, dutege umunyonzi. Hanyuma ni umunyonzi. Umunsi urabona ari Uyu umukobwa gutwara ntabwo turi hasi. Njyewe natwara nasubiza, sinshobora kwicaza inzovu ku igare ryanjye. N'ubundi wari wiyemera rwose, wese ushaka kugutwara akawugira. Aho njye naguha kure bacu nazi. Bibaye ibirori bigize nawe, nubwo nari kugire faveur ngiye kugutwara ikibuno cya gisonga nk'umusumari wo gutera amabati, ntushobora urundi ushaka guhita uncira igare. Nanjye nuko mubwiye ko udashobora kuntwara nyine, ntabwo nyine kuntwara, njye ngomba gutwarwa n'uyu mukobwa. Ahubwo sister, tugomba kugenda. Njye ntabwo nshobora gutwara umuntu ufite umutwe umeze nk'uw'intebe y'igare. Ubundi se muri make, iyo wicara ku mutwe wawe ukagenda. Umva mbwira sister, ntabwo rwose wabyavamo, kuko uyu muhungu ushobora kumutwara wakubita mu mukuku akavaho ntubimenye. Wenda nshobora kuva, ariko nawe bakubwiye ko batajya batwara ibigoryi. Ariko wa mukobwa, uri umunyonzi hano, waje kuvuga vuga ubugambo, waje kumisha uyu muhanda, waje kumara icyanga. Oya, ni pasiteri, ntubona ko ndimo mbwiriza se? Ndi umunyonzi nyine. Hanyuma se niba uri umunyonzi, wahetse umuntu akajya aho ashaka kujya? Umuntu se ari hehe nyine? Umuntu ari hehe? Umuntu se ntabwo uri kumbona ko ndi umuntu? Wowe akazi ngo ntabwo uri umuntu. Ariko n'ubu ni gute ubundi ibigorogoro byifata bikigereranya n'abantu bazima? Sister, twubahane, twubahane, ntabwo turi ibigorogoro. Ibintu ni bibiri: urantwara, ntuntwara. Nta nzovu yicara ku igare, niko nakubwiye. Ashimuko uyu muntu uri kubona ari inzu, urabona atari umuntu nubwo atumbaganye, wako ni umuntu. Ariko ibiro ni 300 nk'iby'inzu. Turashize. Ariko mubaze ubundi wa mukobwa, ubundi nkawe wifata uri umukobwa muzima wo muri gihugu cy'u Rwanda, ukifata ukajya kuba umunyonzi, uba wumva ufite ubwenge buzima? None se nkiyo wifatira umusore muzima utambwaye ahantu na hamwe, ukajya wirirwa ubuyera ku muhanda ukinzerereza, nabwo ituzuye mu mutwe, bamva uri muzima. Umva nkubwiye, kugira ngo njye kuba umunyonzi, njyewe nakwemera nkabura ikintu cyo gukora, nkirirwa aho ngaho inzira ikanye. Ukirirwa urya isayo. Byiza nawe komeza kumubeshya. Nimba umuntu yakwicara ku igare rikavunika, urumva ubunyonzi bwo yabukura he? Ariko se Soso, ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite ni wowe, kandi uri imbere yanjye, rero ntabwo nareka kugira ikibazo. Ahubwo nakubona ngo nshinguke imbere, akikorera akazi kiwe akantwara. Wa mukobwa, rero mu rugo mfite abahungu batatu beza b'inkorokoro. Niba bameze nkawe, bagumane. Ariko sha urafata. Ndabagumana se ntabwo ngiye kubaguha. Gahabwa ikintu mu mutwe nzibaho. Reka yewe. Ariko se bro? Ndakwiyamye mwana, bro. Ariko se kamaze nkubaza, njyewe nazanye nawe, none izi nshinzi z'abakobwa? Ukiri aho, ukiri aho, ukiri aho, reka nkubwire wa muhungu we, ufite ibiro 300 nk'inzovu, ntabwo bikwemera kwita abantu ishinze. Karibu kiriya. Ndabiyamye. Reka mbwira.